rwasenyutse Imana yongera rwubase, nubwo rwasenyutse, nubwo inzu wayivuyemo ugiye kwisubiramo, haleluya. niyo haba harimo umugore wa kabiri, uwo mugore ugiye gusohoka atumuke, wongere winjire mu nzu yawe. baragusuzuguye, bamaze kugusuzugura, babonye ko nta gaciro ufite, haba mu baturanyi barakwanga. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana ry'uyu munsi, badusomere Samweli wa mbere turebere Samweli wa mbere ibice 17 murongo wa 45. umurongo waho wa 45. Samweli wa mbere ibice byaho 17 ku murongo waho wa 45 haravuga ngo Dawidi abwira Umufilisitiya ati, wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko njyewe uteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo Imana y'ingabo ya Isirayeli wasuzuguye. uyu munsi Uwiteka ari bukungabize nkwice kuca igihanga, ndakugabura ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa z'inkazi zo mu ishyamba, intumbi z'ingabo z'Abafilisitiya, kugira ngo abo mu isi yose bamenye ko muri Isirayeli harimo Imana. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Kandi ngo iri teraniro ryose rimenye yuko Uwiteka adakirisha inkota cyangwa icumu, kuko intambara ari iy'Uwiteka kandi ari we uzitugabiza. muvuge ngo amena. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. 48. nuko Umufilisitiya ava aho yarari, aza guhura na Dawidi. Dawidi ahuta yiruka yerekera ingabo zabo
filisitiya ariruka ngo ahure n'umufilisitiya. dawidi akabakaba mu mvumba ye dawidi akabakaba mu mvumba ye, akuramo ibuye dawidi akuramo ibuye ararirerekera ararikosora umufilisitiya mu ruhanga umufilisitiya mu ruhanga ririgitamo rirarigita, yikubita hasi yubamye. uko niko dawidi yahanguje umufilisitiya ibuye ry'umuhumetso aramunesha aramwica. kandi nta nkota dawidi yari yitwaje. uvuge ngo amena. ijambo witwaje ni irihe? haleluya ariko haleluya haleluya haleluya. ugiye guhura n'umurosisha, ugiye guhura n'umujura. haleluya, komera imana amashyi mu izina rya yesu. imana iri mu ruhande rwawe, hari icyo imana igiye gukora, hari icyo imana igiye gukora. komera imana amashyi mu izina rya yesu. subiza amaso inyuma urebe ahandi wavuye. baragusuzuguye, bamaze kugusuzugura, babonye ko nta gaciro ufite, haba mu baturanyi barakwanga. aleluya ariko aleluya. inshuti zose ziragenda zikuvaho ko yesu arahari, yesu ari gukora. aleluya ariko imana ije kurwana mu kibazo urimo, imana ije kugutabara, imana ije kukurengera mu izina rya yesu. aleluya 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 haleluya. komera imana amashyi mu izina rya yesu. tugiye gusenga kubwira ijambo twumvishije. mana iguhe gutsinda umufilisitiya, mana ikugabize umurozi w'uyu munsi. imana y'amahoro yongere ikugaruka mu izina rya yesu. wabuze amahoro ariko uyu munsi mana ije kuguha amahoro. mana iragarutse bundi bushasha. imana y'amahoro hari icyo imana ije gukora. nubwo uri kubona byaragucanze, ntabwo byagushanze, ntabwo imana yakuvuyeho, ahubwo imana iracyagufashe. haleluya. uyu munsi imana iri kumwe nawe, hari ibyo imana igiye kukugabiza. haleluya ariko aleluya aleluya. mbonye ingabo zije gutabara. haleluya ariko urwo rwari rusenyutse, imana yongera rwubatse. nubwo rwasenyutse, nubwo inzu wayivuyemo ugiye kwisubiramo. haleluya. niyo haba harimo umugore wa kabiri, uwo mugore ugiye gusohoka atumuke, wongere winjire mu nzu yawe. haleluya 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 haleluya. mana dore ibitangaza birabaye. mama we tera haleluya ariko nawe bitabera, nawe byakubera. nawe bitabera, nawe byakubera. yari yarabitubwiye, yari haleluya ariko haleluya haleluya haleluya. hari abantu barimo bafite ingo zasenyutse, harimo n'abantu bafite nta mahoro bazifitemo. haleluya ariko bamwe bari mu ruzinjirajiro, bamwe bazivuyemo hazamo abandi. haleluya ariko weho
waje gusenga, haleluya, ariko subirana urugo rwawe mu izina rya Yesu. Wongera urusubirane mu izina rya Yesu. Nakubwiye ngo gira ikintu ubwira Imana muri aya materaniro, kuko mbonye ari Imana ije gukora. Mbonye Imana ije kongera gukora bundi bushasha. Nubwo amahirwe yakurangiriyeho, ariko amahirwe akugarutseho mu izina rya Yesu. Amina. Sawa. Haleluya, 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 haleluya. Subirana urugo rwawe mu izina rya Yesu, kuko Imana iraruguhaye. Haleluya. Ariko Imana ikukubwira ngo humura, weho uri kurararira. Muno harimo abantu batatu bari kurara bararira. Haleluya. Ariko haleluya, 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 haleluya. Ntabaza, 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 ndagutabara, Ndagutabara. ntabaza. Mami kurinza kuruka ku musozi. Mami yambaye ubwenge, Mami kurinza kuruka ku musozi. Rembo totaya nani yasi. Kundi kubona uri kugasubira. Mami yambaye ubwenge ngo none hari ikimana ikoze. Niya Imana maze kuzihagarika. Kandi Imana ikambira ngo ubwire nona. Haleluya. Haleluya. Mani yambwiye ngo ubwire icyangiro basize ubuzima bwawe, Imana ikigukuye. None hari akarengane Imana ikora ku buzima bwawe. Imana ikuriza umwanga. Imana uri kuzerera, uri mu ruzerero, ariko uhereye umunsi subira mu rugo rwawe. Imana irambwira ngo ubwire ngo nona amutima ukimara kubira. Haleluya. Ariko komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ikuriza amahembe mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Imana irambwiye kubwira none ego totaya menya sikoria. Imana irambwiye kubwira Imana igeze iwawe, hari icyo Imana ikoze, hari imiyaga Imana yirukanye. Imana irambwiye kubwira ngo none aha hakiri imbaraga z'Imana, hakiri ubutabazi bw'Imana, hari inzozi wabonye muri iri joro n'ejo hazaguteye ubwoba, zakujanye kure, wabonye uri mu karengane, ariko Imana irambwiye nkubwire ngo Imana ikuriza akarengane none aha mu izina rya Yesu. Mu rugo iwawe Imana imaze kubohora, Imana ikuye umusazi wawe mu rugo, iyi korasi utere yo kubohora. Imana ibohoye urugo rwawe, Imana ibohoye urugo rwawe. Imana irambwiye nkubwire ngo rwari ruboshwe, ariko Imana irarubohoye. Imana y'amahoro ikavugana nawe ngo nona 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 katugana mu
ryawe, ijambo ryawe ni umuhigi, rirahiga kandi rikavumbura. Mana turasenze kugira ngo tugirire neza, twambike imbaraga mu izina rya Yesu. Dukomereze amaboko, higa ibyaduhiga, rwanya ibyaturwanya mu izina rya Yesu. Urakoze mu izina rya Yesu, amen.